holiday. Imana kugira neza ibihe byose biri mu kiganza
mushimo yomosi tuje imbere yawe tugushima umuri mwiza ngiye gukora kandi umuri mwiza wakoze wakoze ibikomeye natwe turashima umuri imana igira neza twakoreje cyo kugushima uretse kugushima umuri imana igira neza wongere kubana natwe wongere kutuganiriza wongere gusana imitima wongere gukora agahinda kuko umuri imana igira neza watubwiye neza mu ijambo ryawe ubyagishwe Yohana makumyabiri na rimwe umurongo wa kane uzahanagura amarira kandi ijwi ry'umuborogo ntirizumvikane ukundi. Niyo Mana dukorera kuko uri Imana ikura umuborogo, uri Imana isana imitima, uri Imana twe turaba benshi tubishyize amaboko yawe tuseze tukiri mu izina rikomeye ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo kandi umwami wacu. Thank you.
Nyirizina wa Jay Polly. Thank you.
abuzukuru zahakurikireho abavukana na mama barumuna be bakuru be nimugire vuba Hanyuma turasaba ko abantu bari hari ahepfo mujye mugerera hamwe izo dusegeragamo itorero nyuma y'itorero ryavuye Kayonza itorero rya Kosozi Ramadhani abereye umushumba muri iryo torero nyuma turasoreza itsinda rya Sara mama Dani asengana nabo Somaristi turashoje DJ turashoje hari Fabire Gatera Egide rurabye turubashiriyeho hari Fabire Rugari rurabye tubashiriyeho hari Fabire Wabyaye rurabye tubashiriyeho hari Fabire